Ha
Siempre atada un mundo vicia. Yo en amor me dijo una jacuzzi a un mundo que me dio. ¿Cómo se la me dio la gana? ¿Cómo la me dio? Ajá. Amen.
bumva hari kintu cyabuze aha none mugabo umaze kutubwira amateka ya korali ese indirimbo mwashyize ahagaragara zireba ni zingahe bashize indirimbo esheshatu ahagaragara indirimbo esheshatu zireba indirimbo esheshatu ahari kandi ko gukora amashusho bigora cyane yego ahari izo ndirimbo zaba zigaragara cyangwa ni amawuzi cyangwa ni izazindi bita amaliriki amaliriki yego natubwire neza mbona izo ndirimbo ubundi musore twakoze indirimbo cumi n'ebyiri zirimo esheshatu za odisi n'esheshatu z'amashusho kuva mu kanya mujya kureba hano nyine muri kubyirebera ko ntabwo wazana muri aya mwenda ntakindwereke abantu wera ni televiziyo niyo kara mwazanye televiziyo kutubereke murebe yenda ndabona televiziyo yahageze nibyo none se muri ndirimbo mwasohoye uko ari esheshatu mwatubwiye indirimbo urimo ukunda cyane ni iyihe ntabwo narondora oya urazikunda zose cyane ariko tubwire indirimbo muri izo ndirimbo mwasohoye esheshatu mwashyize ahagaragara tubwire mo imwe cyane ukunda indirimbo nkunda cyane ni indirimbo yitwa kuba ku isi bayidushyiriyemo turebe kuba ku isi iyo butije nyakubahwa ngo imvura iragwa reka uyu nta burenganzira tumuhaye bwo gushyira ahagaragara ibyo bihangano reka twakure umuyobozi w'itorero noneho aze aduhe gahunda ku mugaragaro atwereke ibyo byakoze atwereke iby'itorero rya kuko aba ni abana batoya aba ntabwo babyishoboza umubyeyi rero umukuru w'itorero turamusaba kwegera hino noneho atuhamagariza umuyobozi w'intara atwereke gahunda yego urakoze cyane ariko reka twe dutanze mikorofone gatoya batubwire gatumuye mikoro dije gabanya haleluya amena mani nziza ibihe byose kandi ibihe byose imana ni nziza niyo kamere yawe ye turanezerewe cyane kubw'uyu munsi mwiza wa korali abagenzi imana yafashije mu rugendo rwawe rw'ubutumwa ndetse ikaba yarabakoreye ibikomeye natwe tukaba twishimye imana cyangwa icyubahiro rero umubyeyi wabyaye akwiye kubona ibirori akanezerwa turabashimye rero kuko batangiye ari abana batoya imana irabafasha ibayobora mu rugendo rwawe rw'ubutumwa none batugeje ku gikorwa cy'indashyikirwa numva rwose mwabashimira ku mugaragaro mukabaha amashyi amashyi rero hamwe n'icyo rwose turasaba umumifemu kugira ngo aze agushyikirize aka gaseke ugapfundurire imbere y'abizera bawe ndetse n'abana bawe muri rusange mani nziza ibihe byose ibihe byose mani nziza yego aka karimo ibanga rikomeye mbese ntabwo mfite amatsiko aka ngaka karimo ibihangano korali abagenzi yateguye ndetse ikaba ibishyize ku mugaragaro umunsi wa none kandi mu mvune nyinshi no mu bwitange bukomeye imana yabaye hafi amena aka gaseke rero gafite agaciro gakomeye cyane kuko ubutumwa bwiza burimo buruta izahabu buruta ifeza buruta ibintu byose kuko ari ubutumwa bwiza bwa yesu kirisitu uzatugeza ku gakiza turasaba abaririmbyi kugira ngo baze bamufashe gupfundura aka gaseke kuko karapfundikiye mu by'ukuri dufite amatsiko ngaho tugufashe gapfundurwe reka tugapfundure maze murebe ibanga ririmo ihangane karapfundikiye cyane
Tuzanye DVD tugomba kuyigura kandi bikunze kugira ngo ubutumwa buyirimo bwa mama ari mwisi yose amen uradufasha gusoma ahuri nyuma byanditse nyuma ni ndirimbo zingahe ziriho neshesha tu dufashe gusoma amazina yawe tugira amazina yose ndirimbo ziriho wabonye mu ufitorero igizwe ni ndirimbo eshesha tu yego ziri ku mashusho ya mbere iravuga ngo ingendo ingendo ya kabiri iravuga ngo intego intego ya gatatu iravuga ngo shimwa mana indirimbo ya gatatu ni shimwa mana ya kane iravuga ngo dimanche yego ya gatano iravuga ngo kuzamurwa ya gatano ni ukuzamurwa ya gatandatu iravuga ngo kuba ku isi kuba ku isi rwose aha hari ikibazo nshobora kubaza abantu bari aha ngaha kimwe Mungu tirenji babaza kibabaza aha indirimbo ya nje nayumvise muri DVD ni iyi abagenzi muceceke indirimbo bakozwe bwa mbere nayumvise hanga kandi indirimbo nigeze kuba umuyobozi wikorare abagenzi indirimbo nayumvise ni iyi uragitsinda yego oya ntabwo ari ingendo iyo ikizamini kinaniranye cyananiranye mukomeze ibi bihangano umuyobozi w'itorero atweretse ni byiza kandi birasobanutse aba baririmbyi rero bashobora no kubabeshera ngo nibo baziririmbye kandi atari bo bakifirira icyo ni cyo twabasaba kugira ngo begerane baturirimbire igice kimwe cy'indirimbo ya mbere y'iyi seti kandi muririmbe live yego nta muziki kabye kibita gakiro ka miliyoni ebyiri ariko nk'itorero rya burere mpagarariye muri uyu mwanya ririfuza gutera inkunga kuri DVD amafaranga angana n'ibihumbi 50 cyane mari habwe icyubahiro nanjye kubera gukunda korali yanjye korali yacu korali y'abana bacu nanjye nkeneye kwitera inkunga amafaranga ibihumbi ijana ibihumbi ijana rwose mari yesu ashimwe yesu ahimbazwe nanjye ni korali abagenzi
Nyegereze mikoro. Muri mikoro zimanya. Yitwa Nyirasagamba Florence. Nagambiriye mu mutima ko nanjye ndarazira mwaho. Ni korari uyu mwanya ngiye kwiyinota 5000.